data kandi twese dutegereje kugaruka Yesu Kristo yego ubuntu n'amahoro atanga kandi agatanga atitangira itama bibe mu mitima yanyu muri aka kanya. Ni ibyigisho TV nk'uko mutumenyereye. Uno munsi ntabwo turi bwivuge, nkeka ko mugera mutubona mu byigisho bitandukanye. Iyo mute tubonye mu ntambara ikomeye mutubona mu mugenzi, ariko noneho tuje mu byigisho biyobora abakoze kwiga Bibiliya. Twagira amahirwe yo kurangiza icyigisho cya gatatu cyatubwiraga umwana w'umuhungu wasezeranywe. Twabonye ko Uwiteka yadusezeranyije tukimara gucumura, n'ubundi akabisohoza, amasezerano agasohora. Tubona ibintu bitandukanye ko amasezerano yose Uwiteka yavuze byanze bikunze azasohora. Reka tujye ku cyigisho cyo ku wa kane tudatinze, kitubwira ngo Yesu mwene Data ukiranuka. Reka rero mwese muhe ikaze. Mbere yo gutangira, reka mwene Data Leonari adushyire imbere y'Imana itangire. Data wa twese wo mu ijuru, turagushimye cyane, uri Imana nziza dukunda kandi twitaho, uhabwe icyubahiro. Tugushimira mu izina rya Yesu Kristo, waduhesheje kuzura nawe akatweza akadutunganya, uhabwe icyubahiro. N'ijambo ryawe turagushima ko wariduhaye nk'umuyobozi, kandi shima Mwuka Wera uri kumwe natwe kugira ngo dufashe muri iri jambo, turisobanukirwe ritweze ridutunganye, kandi aho rizagera hose bazaryumva nabo ribeze, Mwuka w'Imana rishorere muri bo kandi igira icyo rirema muri bo ubugingo bw'iteka, izina rya Yesu. Tugiye gutangira rero iki cyigisho, dusoza icyigisho cya gatatu cy'umwana cy'umwana w'umuhungu wasezeranywe. Tugiye kuri iki cyigisho cya kane kitubwira ngo Yesu mwene Data ukiranuka. Amagambo yo kuzirikanwa yo kumva araboneka mu gice cyawe cya kabiri cy'amabara cy'umurongo wa kabiri, igice cya kabiri umurongo wa 14. Nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe yahuje ibyo nawe, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu ariwe Satani. Abayobora igice cya mbere havuga ibya Yesu nk'umwana w'Imana utegeka abamarayika no kurabagirana n'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo. Abari igice cya mbere umurongo wa gatatu. Mu rwandiko rwandikiye abayobora igice cyawo cya kabiri, Yesu n'umwana w'Imana wacishwe bugufi ashyirwa hasi y'abamarayika ho hagato, akagira akamero k'umuntu n'ubunyagenke bwe bwose, ndetse kugeza ku rupfu. Abayobora igice cya kabiri umurongo wa karindwi. Mu rwandiko rwandikiye abayobora igice cyawo cya mbere, Imana ivuga ibya Yesu igira iti, uri umwana wanjye. Murongo wa igice cya mbere umurongo wa gatanu, turi umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Mu rwandiko rero rwandikiye abaroyo igice cyawo cya kabiri, Yesu agaruka mu rubyaro rw'abantu nka habene se. Nzabwira bene Data nti izina ryawe niryubahwe. Mu rwandiko rero rwandikiwe abaheburayo igice cyawo cya mbere, Data wa twese avuga ibyo gusigira k'ubumana bw'umwana wayo. Abari igice cyawo cya mbere umurongo wa mbere kugeza umurongo wa 12. Ndetse mu rwandiko rwandikiye abayoboraye igice cyawo cya kabiri, umwana ahamya ibyo gukiranuka kwa se. Abari igice cyawo cya kabiri umurongo waho wa 13. Mu rwandiko rwandikiye abayoboraye igice cyawo cya mbere, Yesu ni umwami, ni umwami Imana, umuremyi, ubeshaho, ubebuje byose. Mu rwandiko rwandikiye abayoboraye igice cyawo cya kabiri, Yesu ni umuntu, akaba n'umutambyi mukuru wuje imbabazi kandi ukiranuka. Mu ncamake rero bivuga kuri Yesu nka mwene Data ukiranuka kandi wuje impuhwe, biboneka mu busobanuro bw'umwana nko bwigaragaza buhebuje bw'Imana ihoraho kandi nk'umuremyi wacu. Hano tumaze kubona Yesu, iki cyigisho cyavuga ngo Yesu mwene Data ukiranuka. Nuko Yesu afite bene se. Abo bene se ariko ni ukiranuka muri abo bene se. Ni ukuva afite ibyangombwa byose by'inyokomuntu muri bene se. Kuko ari muri bene se kandi arakiranuka. Nuko afite ibyo arengeje bene se kandi yazaniye bene se. Hari mwadufasha niba mu
hari icyo mwabivugaho mu kanya mu gice nk'uko abantu batubwira hano mu gice cya mbere cy'abaheburayo batubwira ko Yesu ari umwami ari umwana w'Imana hanyuma mu gice cya kabiri batubwira ko noneho yihinduye umuntu akaba mwene data twebwe njyewe umuntu akaba mwene data bityo akaba dusumbya twese akiranuka kandi naza tubashisha gushyira hari amagambo ari mu Baheburayo igice cya kabiri umurongo wa 11 n'uwa 12 yanditse ngo kuko uweza n'abezwa bose bakomotse kuri imwe nicyo gituma adakorwa n'isoni zo kubita bene se ati nzabwira bene data izina ryawe muririmbire ishimwe hagati y'iteraniro bavandimwe aha ngaha turabona ko nkuko uweza n'abezwa batukomotse kuri imwe ese uweza yejeje abameze gute abanduye abahumanye ariko aha ngaha ngo kuko uweza n'urezwa bakomotse kuri imwe none ngo kwahawe ubushobozi bwo kwitwa bene se atarabicungura yari umwana w'ikinege mu gituza cya se yari Yesu umwana w'ikinege amara gucungura none aje mu isi aba umwana w'umuntu acungura abantu umwana w'umuntu acungura abantu ngo ntayigize zo kwita bene data none nta kintu umwana w'ikinege natwe turi abana b'imana nawe ni umwana w'imana ni umukiranutsi ni umukiranutsi muri abo bavandimwe be bityo rero natwe ntabwo twakwiye gutinya kumwita mwene data nk'uko nawe atabitinya murakoze cyane reka tujye dukomeze tugire imbere gatoya ku magambo avuga ngo mwene data nk'umucunguzi mudusemere ku Barewi cya 25 25 27 ndetse murasimbuka muri Rutemeko 47 49 twumve icyo Abarewi 25 hari amagambo atubwira ngo mwene wanyu nakena akagura kuri gakondo ye umucunguzi urushijeho kuba bugufi bwe aze acungure ibyo mwene wabo yaguze umuntu nabura umucunguzi akaba ahindutse umutundi akabona icyo kwicungurira abare imyaka gakondo iyo yayiburiwemo asubirizwe uwayiguze igisigaye ku giciro cyayo abone uko asubira muri gakondo ye 47 kandi umunyabyaha cyangwa umusuhuke ugusuhukiyeho nahinduka umukire mwene wanyu agakenera imbere ye akigura n'uwo munyamahanga cyangwa umusuhuke ugusuhukiyeho cyangwa n'uwo mu muryango we amaze kugurwa yacungurwa umwe muri bene se yamucungura cyangwa se wabo cyangwa mwene se wabo cyangwa mwene wabo wa bugufi wese yamucungura cyangwa nawe ubwe yahinduka umukire yakwicungura amategeko ya Mose yavugaga ko igihe umuntu yabaga akennye cyane ku buryo agurisha gakondo ye cyangwa se agurisha ubwe yigurisha ubwe kugira ngo abeho yabashaga gusubizwa iyo gakondo cyangwa se umudendezo we mu myaka 50 mu myaka ya yubire umwaka wa yubire wari umwaka w'isabato ikomeye wabagamo guhara imyenda gusubiza imitungo ba nyirayo no gutangaza ko imbohe zibohowe nyamara gutegereza imyaka 50 cyari igihe kirekire niyo mpamvu amategeko ya Mose yavugaga ko nanone umuvandimwe wa bugufi yabashaga kwishyura igice cy'umwenda kitari cyishyurwa maze agacungura umuvandimwe we bidatinze umuvandimwe wa bugufi nanone niwe wemezaga ko habayeho ubutabera mu rubanza rujyanye n'ubwicanyi niwe wahoreraga amaraso y'umuvandimwe we wa bugufi agakurikirana umwicanyi ndetse akamuhora kubara icyaha cya 35 umurongo wawo wa 9 kugeza ku murongo wa 15 nanone tugasoma mu Baheburayo icyaha cya 2 umurongo wa 14
kugeza mu 13 reka twumve icyo batubwira umwe mu bahe mu kubara 13:5 katwasome katusome baheburayo tero ko baheburayo yego abaheburayo nje cyakabiri mu 14:16 haravuga ngo nuko rero muka bana bahuje umubiri n'amaraso niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu ariwe Satani abona uko abatura abahoze mu batabwo gutinya urupfu wabo mu kubaho kwabo kose kandi rero tuzi yuko atari abamarayika yatabaye keretse urubyaro rwa Aburahamu hano baratwereka yuko umuvandi Yesu yigize umuvandimwe wacu kugira ngo abone ukuntu aducungura cyangwa se twishyira ideni nk'uko umuvandimwe wawe gufi ari wamenyaga ikibazo cy'umuryango mu muntu wigurisha wagurishije ibye akabigurisha cyangwa se wigurishije ubwe kuko ubukene niyo amubaga hafi kugira ngo amucungure cyangwa se amwishyurire noneho Yesu yabaye umuvandimwe wacu kugira ngo atwishyurire yemeye kwishyira yemeye kwambara kamere yacu y'umubiri yambara umubiri burya Janvier ntabwo ushobora kuba ushaka kuzana umuntu ushaka gukura umuntu mu mazi wahurohamye mu mazi umubwire ati ngwino va mu mazi ugomba nawe kujya mu mazi ukajya mu mazi ukamukuramo nyamara mwese maze kugera ku nkombe hakaza umuntu ntawamenye umuntu wari mu mazi wari mwese abana mwese mwajandamye muri mu mazi arabaza ni nde wari uri mu mazi nde wari waruhamye sinzi umuntu tumugasoma amateka tukayarangiza tukayapfa reka tugende tujye mbere katoya uyu murongo uvuga uko turi imbata za Satani naho Yesu ni umucunguzi wacu ubwo Adamu yacumuraga abantu babaye ingaruzo mu hito za Satani nk'ingaruka twananiwe kurwanya icyaha abari mu cya 7 umurongo wawo wa 14:24 ikirushijeho kuba kibi habayeho igihano cy'urupfu igicumuro cyacu cyasabaga aricyo tutabashaga gukomeza kubonera ikiguzi abaroma cyane cyane kitaba cy'abaroma gikunze kuvugaho izo ngingo nk'abaroma icyawo cya 5 umurongo wa 12 umurongo wa 18 na 17 umurongo wa 18 kitwereka uburyo Yesu yaje mu mwanya wacu yego by'ibyaha ariko Imana y'umuntu y'ubugingo bora muri Kristo Yesu nanone nyagasi nyamara Yesu yakiriye kamere muntu maze ahinduka umubiri n'amaraso nkatwe yabaye umuvandimwe wacu wa bugufi aradutsungura ntiyakorwa n'isoni zo kutwita bene se abahebura icyo cya 2 umurongo wawo wa 14 mu buryo butitezwe mu kwakira kamere yacu maze akaducungura nanone yahishuye kamere ye mvajuru mu isezerano rya kera umucunguzi nyakuri wa Isiraheli umuvandimwe wabo wa bugufi yari yawe Uwiteka Imana urugendo nka Zaburi ya 19:14 Yesaya 41:14 Yesaya 33:13 Yesaya 44:22 Yeremiya 31:11 Hoseya 13:14 hari amagambo nayo ishaka kuvuga kugira ngo muyakomerezeho cyangwa se namwe muzane igitekerezo hano nayo ngiye kubabwira umuntu waguye mu mazi nari ngeze ku ngingo ngo mbese umuntu aje akakubaza ati ninde akababaza mwese muri ari uwaruhamye n'uwamuruhuye ahubwo ati ninde wari waguye mu mazi ntabwo yamenye umuntu wari uguye mu mazi wari keretse n'umusobanuzi Yesu rero yaje yambara kamere yacu kugira ngo ashyikire twebwe twaruhamye twagiye ahantu habi ntabwo ari kudukurayo aze mu ishusho y'ubumana ahubwo yadukuyeho yisabishije natwe ari mwene data ari umuvandimwe wacu yambaye nkatwe asa nkatwe abaho nkatwe hano hantu ikintu mbona umuco w'abayisiraheli iyo umuntu yagiraga ibyago agakena umuvandimwe wa bugufi niwe wazaga kumukura wabo imbata yaba iki yashobora kuza akamukura akamusimbura cyangwa se akamutangira ikiguzi ari umuvandimwe we bivuze ngo abayisiraheli nawe ndi muvandimwe wundi bari bafite wo kuza kubakura mu rwobo bagiyemo rw'icyaha abantu muri rusange
hanyuma naho hari hakeneye umuvandimwe wa bugufiya wo kuza kugira ngo abagirute aba bature abatangira ikiguzi batashobora kwitangira batashoboraga guhabwa n'abavandimwe ku mubiri Yesu Kristo umuntu ahita umuntu umuvandimwe wacu akuza natwe n'amaraso hanyuma tumuvandimwe wacu araza dutangira ikiguzi cy'icyaha cyacu tubabere Sinzi hano kintu hari imyaka 50 yavuzwe nshaka kutivuga gatozo zose zingingo nkuguri ko umugurije ideni uguze umurima wanjye ndi imbata yawe ndi mu ngorane wagomba kuzimba no nyuma y'imyaka 50 uyu munsi maze imyaka irimo ikabakaba 30 noneho reba kuva nako kugeza uyu munsi ndi muri ideni urungo bubata bwa ngorane nejeje imyaka 20 imbere Iye yaziye yaje bise myaka yararangiye azo kicite kinyagarukaho cyakora iyo yiriho hakeme myaka hakeme imisi mike yasaba ko iyo myaka urekaga kupant gote nika kutgote kwa myaka pati duwenga mitamikozo so rero hano kintu bari bagitangaje wenda twasobanura kwezi bibi ni urukundo rw'Imana urukundo rw'Imana rwaje kutuvana mu kanya kwa turimo Bikuru sinzi ibyo nanga ngomba imyaka 50 yuzuye ryanye Yesaya 61 igihe Yesu yazaga yajyaga mu rusengero mu gitabo cy'Uwanuzi Yesaya aragisoma amaze kugisoma agaragaza yuko ari buje kubohora arasoma ati murongo wa mbere cyangwa murongo wa kane umwuka w'iteka ari muri nge ari muri nge kuko uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwa neza ubutumwa bwiza Yanumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohorwa no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yanumye no kumenyesha abantu iby'umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahora inzigo no guhoza abarira urumva Yesu Kristo bamwigika cy'umuhanuzi Isaya ahita yisomera amagambo amwerekeyeho ko ari buje kubohora no gutuma abantu bongera gusubira muri gakondo yabo rwose akabakura kwa satani akabasuza gakondo ya abije babaze bise baramusenye mu sengero nyamara igihe kwa kabiri yangira gusobanura neza kuko no haje ngo nta kuba isonzo kwitwa menese izo soni nta zibaho nta soni zo kuba kwitwa menese sinzi ngo ndari banza yayikomeza yangu reka turebe ko ingingo yindi itwa ngo nta soni zo kubita menese yego Mu rwandiko rwandikiye Abaheburayo havuga ko Yesu atakozwe n'isoni zo kutwita bene se abari cyawe cya kabiri murongo wa 11 nubwo yari umwe n'Imana Yesu yatwemereye nk'abagize umuryango wa se ubwo bumwe bunyuranye no kuba ibishungero abasomyi mu rwandiko rwandikiye Abaheburayo bagiriwe mu buturanyi babo Zicyaho cyacu cy'abari ki murongo 33. Batubwiye ati rero soma mu gitabo cy'Abaheburayo. Zicyaho cyacu 11 murongo 24 urebe murongo 26. Mbese wigeze wibaza icyo kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo byari bisobanuye kuri Mose. Ye yari umwana ukomeye mu bwami bwari bukomeye cyane muri icyo gihe. Yigishijwe iby'ubutegetsi bwa gisivile ubwa gisirikare maze aba umuntu w'ikirangirire Stefana avuga ko Mose yari afite imbaraga mu magambo ye no mu byo yakoraga byakoze n'umwaka cyawo cya 2022 Energy White nawe avuga ko yari ikirangirire mu ngabo za Misiri kandi ko umwami yiyemeje ko uwo mwana wahindutse umwuzukuru we azamusimbura ku ntebe y'ubwami mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi page 195 nyamara Mose yeretse ayo mahirwe yari yose igihe yifatanyaga n'abisirayeli ishyanga ryagizwe imbata
zitize amashuri kandi zitagira imbaraga. Nanone kandi hano batwereka amagambo yanditse mu gice cyawe cy'abayobora gice cya 13 umurongo wa 12 kugera mu murongo wa 15 icy'Imana dusaba ni iki? Ni iki Imana dusaba? Reka turebe kuri iryo somo kugira ngo turivugeho. Abayobora tuhatwara kugira ngo tunare ku murongo 12. Yego wasoma. Nibiki cyane bagisoza batubwira amagambo akomeye ngo mezi na kabiri bavuga ngo nicyo cyatumye na Yesu ababarizwa inyuma y'irembo kugira ngo yegeshe abantu amaraso ye. Nuko dusohoke tumusange inyuma y'urugo twemeye gutukwa ku bwe, kuko hano tudafite umudugudu uhoraho ahubwo dushaka uzaza. Nuko tujye dutambira Imana iteka igitambo cy'ishimwe tubiheshejwe na Yesu, ariko igitambo kizimanirwa cy'iminwa ihimbaza izina ryayo. Hano baratubwira ngo nicyo cyatumye ababarizwa inyuma y'irembo Yesu yapfiriye Kaluvari inyuma y'umurwa wa Isirayeli. Yesu noneho Yesu hano Pawulo aravuga ngo tusohoke tumusangeyo. Pawulo navuga ati nabambanywe na Kristo ariko sinjye uriho, ni Kristo uriho muri njye. Ngo tugomba kubandwa muri Kristo, muri Kristo mw'imbere, tugomba kubandwa muri Kristo mw'imbere, tugasohoka tukamusangayo tukabana nk'uko Pawulo yabaye. Ati ariko sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho, uriho muri njye. Uwo wari umugaba umwe w'ikibazo, ku basomyi by'urwandiko rwandikiwe Abaheburayo. Bamaze kubabazwa n'akarengane no kwangwa, benshi muri bo bafatanyije gukozwa isoni nk'ibya Yesu kubwo kw'ibikorwa byabo. Bamwe bari mu kaga gukoza Yesu isoni ku mugaragaro aho kumuhesha icyubahiro. Bityo Pawulo yakomeje guhamagarira abasomyi gukomeza icyo bizera bakabihamya. Imana ishaka ko twemera Yesu nk'Imana yacu, akaba na mwene data nk'umucunguzi wacu. Yesu yishyuye umwenda wacu nka mwene data. Yesu yatweretse uko dukwiriye kubaho kugira ngo dushushanywe n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Ahari tuzanye bavandimwe, mwagira icyo muvuga kuri iyi ngingo kugira ngo tujye kwa cyo gisoza nahera kuri Mose. Mose umuntu we waratoraguwe mu mazi, agira amahirwe yo kujya ku bwami, yiga amashuri nk'ay'umwana w'umwami, arerwa nk'umwana w'umwami, kuko Farawo nta muhungu yari yarabyaye. Yavugaga ko amahirwe yose azajya yose ku ngoma yahaye Mose. Mose ibyo bintu yari abizi neza. Mose arangije ngo ntiriko tureke kuvuga ngo natere imisozi zo kwita bene se. Mose arangije ngo areba ibyo Egiputa bose batunze, areba amahirwe yo kuzaba umwami, areba kuzayobora byose, abona n'ubusa ahitamo kubisiga. Asanga bene wabo aho bari mu bunyage, batari barigeze biga, batari bazi no gusoma, ntiyageze ngo bazava mugiye kubana n'abanyage. So uyu munsi reka nange nza kuri Yesu. Yesu nawe yakuremeje, ni Imana, ni umuremyi wacu. Ntabwo igihe cyubahiro cyo kubaho hejuru cyamushimishije. Yaravuze ati reka njye mu isi mpinduke umuntu, manuke mbabane nk'abo kugira ngo mbacungure. Wumva icyo kintu gikomeye? Ntabwo yigeze agira isoni, ntabwo yigeze agira isoni ryo kubaho imibereho yanjye, yo kugira inzara, yo kugira inyota, yo gutukwa. Ariko ikintu ashaka ni kimwe, ni ubugingo bwawe. Nyamara twebwe uyu munsi dufite zo kumuhana. Bavandimwe, hari amagambo abigaragaza muri Yesaya 53 agaragaza uburyo ki Yesu ndetse no mu Yesu ubundi tubona ko yari ibyahanuwe byose ari byahanurwaga. Hanyuma n'ubuhanuzi bwose bwari bwarigishijwe abana b'abatambyi ndetse n'abatambyi bakuru barabwigishaga. Bari bazi ko hari umwana w'umuhungu uzavukira muri Isiraheli akaba umwami uzacungura amahanga. Nyamara ngo ntawigeze wizera ibyo uwo mwana yavuze, ntawigeze ubyizera. Ndetse ngo bamubonaga nk'umuntu wanzwe n'Imana.
usanzwe umuntu usanzwe umuntu imana yose n'ibyo Yesu yemeye kwishyiraho kugira ngo yisanishe nanjye ano umuvandimwe wanjye hari icyo wabajije icyo dusabwa niba ibyo ngibyo bitaramuteye isoni Mose ataratewe isoni zo kwicwa umwisirayeli n'ubwo bari abantuje batize Yesu ntatera isoni zo kwicwa bene tuba turasabwa iki uwo wadukunze ngo tumukunde niba bari twagize isoni zo guhamiriza abantu kuki twagize isoni zo gukora ibyo dusaba mufashe ingingo kwa gatatu kugira ngo tujyane n'igihe duhuje umubiri n'amaraso duhuje umubiri n'amaraso duhuje umubiri n'amaraso mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo havuga ko Yesu yafashe akamero k'umuntu kugira ngo aduhagararire kandi adupfire aha hari urufatiro rw'inama y'agakiza n'ibyiringiro byacu rukumbi kubona ubugingo buhoraho soma amagambo ari mu gitabo cya Matayo 16 umurongo wa 17 undi asome Abagalatiya igice cya mbere 16 noneho undi asome urwa mbere rw'Abakorinto 15 umurongo wa 50 Abefeso 6 umurongo wa 12 ijambo yaje muri Matayo Ejeli ajye mu Bagalatiya Limonari ajye mu Bakorinto ijambo ye asome no mu Befeso ni izihe ntege nke z'akamero k'umuntu iyi mirongo ihuza n'imvugo umubiri n'amaraso uri muri Matayo dusome kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga indimi nshya murongo umwe muri Matayo 16 mbabarire Abagalatiya 1:16 haranditse ngo kandi ubwo yashimaga kumpishurira umwana wayo ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga sinahereye ko ngisha inama abafite umubiri n'amaraso yego abaefeso abakorinto 15:55 nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi bibora bitabasha kuragwa ibitabora hanyuma Matayo 16:17 Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yohana kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye ahubwo ni Data wo mu ijuru hari igihe tukigarukamo mbere yo kwerekana intege nke Yesu umubiri n'amaraso ukuntu ari ibintu bidashobora kuba byagiye icyo byafasha twebwe nta kindi kintu kivanzemo abefeso baratubwira ati baravuga bati ni kuko abefeso 3:12 baratubwira kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iy'isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru imvugo umubiri n'amaraso ishimangira intege nke z'imitegekere y'umuntu z'imiterere y'umuntu kudasobanukirwa no gutwarwa n'urupfu nyamara mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo bavuga ko Yesu yashushanyijwe na bene se mu bintu byose iyi mvugo isobanuye ko Yesu yabaye umuntu mu buryo bwuzuye Yesu ntiyagize ishusho y'umuntu gusa cyangwa ngo ase n'uwigira umuntu yari umuntu rwose umwe natwe mu buryo nyakuri ufite inyama n'amaraso nyamara Abaheburayo nanone havuga ko Yesu yari atandukanye natwe ku bijyanye n'icyaha bwa mbere Yesu ntiyigeze akora icyaha icyo ari cyose bwa kabiri Yesu yari afite akamero k'umuntu ari uwe utagira uburiganya utandura watunganyijwe n'abanyabyaha yatandukanye n'abanyabyaha twese twakoze ibyaha kandi twese tubogamira ku kibi
kubakoreye icyaha kwacu kutangira imbere mu ndi bari imiterere yacu turi abakamere twaguze gutegekwa n'ibyaha. Soma amagambo ari mu Baroma 5:17. Ubwibone n'ibindi bitera gukora ibyaha byanduza ibikorwa byacu byiza. Kamere ya Yesu ntiyandujwe n'icyaha, niko byagombaga kumera. Iyo Yesu aba uwa kamere yageraguye gutegekwa n'ibyaha nkawe nawe yari gukenera umukiza, ahubwo Yesu yaje ari umukiza kandi yitamo igitambo kitagira inenge ku Mana ubwacu. Ubwo rero Yesu yarimbuye imbaraga za Satani kubwo gupfa nk'igitambo kitagira icyaha ku bw'ibyaha byacu, kugira ngo kubabarirwa no kwiyunga n'Imana bishoboke. Yesu nanone yamenaguye imbaraga z'icyaha mu kuduha ububasha bwo kubaho imibereho yo gukiranuka binyuze mu gusohoza isezerano ryo kwandika amategeko mu mitima yacu. Bityo Yesu yatsinze umwanzi kandi yaduhaye rwose umudendezo kugira ngo tubone gukorera Imana ihoraho. Kurimbuka burundu kwa Satani hagati aho kuzaza igihe cy'urubanza ruheruka, ubwo dufite isezerano ryo kugira intsinzi binyuze muri Yesu. Kubera iki benshi muri twe bakirangirwa bakirwana n'ibyaha? Icyo dukora nabi ni iki? Kandi cy'ingenzi cyane ni mu buhe buryo twatangira kubaho dukurikije umuhamagaro ukomeye twahawe muri Yesu? Hano kuri iyi ngingo nk'uko Daniel bivuze, duhuje umubiri n'amaraso. Hano basoje batwereka neza cyangwa se batugaragariza neza umumaro wa Yesu w'ikintu yakoze, umumaro wa Yesu, icyo Yesu yakoze, icyo Yesu yakoreye abantu bahuje umubiri n'amaraso, kuko yishyuye icyo bagombaga kwishyura, atuberaho twagombaga akora ibyo tutagombaga gushobora twebwe duhuje umubiri n'amaraso. Yego, aba umucunguzi, aba umwami, kandi ikirego Satani yaregaga abo bahuje umubiri n'amaraso Kristo Yesu we yarakishyuye. Batwereka neza ko nta kwibeshya kwabayeho. Yesu Kristo yabaye umuntu ijana ku ijana, ijana ku ijana, inyama n'amaraso, inyama n'amaraso. Ariko ikintu cyari kigitandukanye natwe, we nta cyaha, nta cyaha yigeze akora. Ngicyo kintu cyari, bityo yari gucungura inyama n'amaraso bagenzi cyane rwose. Nicyo kintu cyatumye anaducungura. Bo hano wenda dusoza, sinzi ejo dusengera ibyo twabonye gikomeye kuva ku ngingoka turi rwageze uyu munsi. Turikure urukundo rw'Imana rwagaragaye muri Yesu aka umuvandimwe wacu byahereye kuri Mose buri kintu cyamaze cyafashije cyane kuva mu cyanya cyo kuba umwami ukaza kuba imbata ugatwarwa n'abagome ugakorerwa ubugome n'urukundo rw'Imana. Hano icyo dusabwa twumva ubwa dukunze gutyo natwe tumukunde ibyo dusabwa. Sinzi neje nari cyo yasoza adusoreza anadusengera. Yego, murakoze. Icyo navugaho ni uko ahangaha turetse ko ngo Kristo twahuje inyama n'amaraso kubwo kuvukira ku isi, ariko ikintu cyatandukaniyeho nta kamere y'icyaha yari aje gucunga, kuko iyo aza kuba afite iyo kamere y'icyaha nawe yagombaga kujya gute gukenera umucungura. Ariko tubonye ko natwe iyo twamaze guhuza umubiri na Kristo, kamere y'icyaha irayoyoka kuko yaducunguye. Mureke rero tureke dukomeze twishyira amaboko y'Imana dusoza. Uhoraho Data wa twese wo mu ijuru, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza n'urukundo byawe. Ni ukuri mwa Imana, ineza n'urukundo byawe bituma habaho igihe kigera umunyabyaha akitwa umuvandimwe na Kristo, kubw'uko yacitse ku cyaha burundu kubwo kwakira Kristo mu bugingo bwe. Tubonye ko nta wundi wajyaga kudukura mu bubata bw'icyaha atari Kristo, kuko inama y'agakiza ibera mu ijuru. Kristo niwe wahagurutse aravuga ati, uriya muntu nzamucungura. Uhabwa icyubahiro Databuja kubw'ineza yawe. Komeza kutugirira neza. Ijambo nk'iri ngiri ritambutse, mama Imana rishinga imizi mu mitima yacu, ndetse niba gushinga imizi mu mitima yacu, rikuriremo twere n'imbuto zikwiriye abihane. Databuja, iri jambo aho rigera hose rigira umumaro buri wese uryumva. Mu izina rya Yesu umwami wacu, amen.